Umwana nigisha uvuka mu muryango w'abakene. Umwana yagize ikibazo, papa wabo aturugo, mama wabo akaba yari umuntu urwaye kandi afite n'ubukene. Ibibazo umwana yari afite ikibazo cy'inzara. Ikindi kibazo umwana yari afite ikibazo cy'ibikoresho, nta bikoresho yari afite. Maze kumenya ibibazo by'umwana, ubufasha namufashije, nabanje kumugurira ibikoresho by'ishuri. Ubundi bufasha namufashije ni uko yazaga yambwira ko ashonje, nkaba nagenda nkamugurira irindazi, nkamugurira iyo biswi, umwana nkamwiyumvisha ko ndi nyina nanjye hano mu kigo, ikigo nkamwereka ko ndi mama we. Ikibazo yagiraga cyose yarakimbwiraga, iyo yazaga ambwiye ko ashonje atariye, namenyaga ko mushakira utwo tuntu tumufasha kugira ngo ndebe ko akurikira amasomo. Umwana ntabwo agisiba ishuri. Ubundi kubera ibibazo byo mu rugo umwana yarasibaga, ntaboneke ku ishuri uko bikwiriye. Ariko aho ntangiye kugenda nanjye mufasha ku bushobozi bwanjye buke mfite, byatumye hari aho umwana mugejeje. Bituma umwana akunda ishuri kuko yisangamo akavuga ati ndagenda ndasanga tica, nimbura ikaramu arayimpa, nimba ikayi yanjye irangiye arampa iyindi, nimba uyu munsi ntariye aramfasha mu byo ashoboye, iryo rindazi nkarimubonera umwana nkabona yize neza.